yaramfasha aransambanya muri icyo gihe none wagira isoni z'uko mu rugo bazabimenya kuko bamufata nk'umwana mu rugo ko naramurebaga nara ibintu akora nkumva birancanze nk'umuntu ujya imbere y'abakristu akavuga ku akabwiriza akaduha ubutumwa bwiza edayeri akakunda no kwamagana ibyaha cyane none njye nkamwitegera nk'abase uyu muntu uba wamagana ibyaha swate by'ubusambanyi ibyo yakundaga no kwivugaho cyane abirwanya mu itorero nkibaza kuki abirwanya yamara kubirwanya wakabikora bikancanga kugira ngo bifungwe nuko hari ikibazo deja cyari cyavutse mbere biba ngombwa ko niyambaza ubuyobozi kugira ngo bahagarike na mushumba mukuru ari yateguye ubita nsenga yari bwoto hari inama yateguye ariko mbere iyo nama hari makimbirane yabaye mu itorero hagati ye n'umuryango wanjye makimbirane agenda ate ni ukuvuga ngo wenda reka mpere uko namenyanye na nsenga yari bwoto mbivuge mu ncamake kugira ngo ngere kuri ayo makimbirane yabaye mu itorero Singere bodo twamenyanye 2007 ndumva nibwo nari nkiva mu katolike nkizwa nza gufatanya nabo murimo ariko we deja we yarasanzwe aziranye na mama bo bahuriraga amasengesho basenga iyo ngo ko tumenyana igihe kiragera abwira mama ngo Imana yamubwiye ko ababera umwana bamubera ababyeyi none nawe akababera umwana ubwo tumurera mu rugo tumufata nk'umwana nka musaza wacu ubwo mba twe twari bashikibi ariko igihe kiza kugera kubwo kubana cyane no gusabana aza kumpamagara njyewe nari mfite seza ndibuka icyo gihe igihe kiragera aza kumfata amfashe biba ngombwa ko ambwira ko icyo kintu ntazakivuga kuko ni ikintu kigayitse kandi yaramfashe aransambanya muri icyo gihe none wagira isoni z'uko mu rugo bazabimenya kuko bamufata nk'umwana mu rugo arangije ansaba ko ntazakivuga narindi ko yambwiye ko iyo ushyize ubwambure bw'umukozi w'Imana hanze ugirwaho n'imivumo myinshi cyane akajya amamagara kambwira ati hari igihe swata abahanuzi bazaguhamagara bakakubaza ati se waba wararyamanye na Bodwe tuzabahakane babwire icyo kintu utigeze kibaho igihe kiza kugera cyabikoze kubera icyo kintu yakoze byabaye ngombwa ko numva muri njye ngize ikintu cy'ubwoba kandi none duhita tubana mu buzima bwo guti bwo kumutinya ko yahise ambika mu bwoba bwinshi cyane n'ubu ngubu mu itorero ndumva benshi babayeho mu buzima bw'ubwoba kuko ni ikintu yatubitsemo twese kuva kera ariko njye ku ruhande rwanjye ubwo bwoba yambitsemo kuva kera mfite imyaka 16 byatumye ibintu yagiye ankorera cyangwa se yagiye akora mbasha kubihisha kubera ko yambwiraga ko umunsi nabivuze nzabaho mu buzima bubi bw'imivumo gusa noneho igihe kiza kugera ndumva muri uyu mwaka 2018 aza kwimukira i Kigali amaze kwimukira i Kigali bangwa ko negera mama ndamubwira ati mama nubwo uwo mukozi w'Imana mufata nk'umwana wanyu ariko njye siko mufata narindi ko namwegere ndamubwira ati cyangwa koze njye nkubonamo amashusho abiri mu rusengero ari ishusho nkubonaho twagera hanze akaba nkakubonamo indi shusho ko naramurebaga nara ibintu akora nkumva birancanze nk'umuntu ujya imbere y'abakristu akavuga ku akabwiriza akaduha ubutumwa bwiza edayeri akakunda no kwamagana ibyaha cyane none njye nkamwitegera nk'abase uyu muntu uba wamagana ibyaha swate by'ubusambanyi ibyo yakundaga no kwivugaho cyane abirwanya mu itorero nkibaza kuki abirwanya yamara kubirwanya wakabikora bikancanga aricyo cyatumaga mubaza ati cyabikoze njye nkubonamo abantu babiri hari ishusho nkubonamo mu rusengero hari n'indi nkubonamo hanze narindi ko n'abandi bagendaga bavuga ko hari abandi bana b'abakobwa agenda afata muri ubwo buryo gusa byo kandi bakiri batoya gusa umwe twabashije kuvugana kuri chat kugira ngo numve ko koko bashobora kuba baragiranye relation arangije sankubitobora ariko sinabitobora neza kugira ngo tabona ko ari amakuru ndi gushaka ndamugira ati sha uri amugabo yakoze ibintu bibi cyane sinzi ko azagira amahoro arangije arambwira ati ihangane ukomere diso wenyine yakoreye ibyo bintu ti hari n'abandi ti benshi cyane ndamugira ati mwe ntimumuzi ariko nyine ndamuzi bihagije na waransubiza ati mva nge ndamuzi cyane cyane pe kurusha nuko wumuzi ubwo urumva amakuru nawe nari nyamenye ko ngendereye ikintu nge nashaka kugira ngo menye
none igihe kiza kugera reka nse n'utaruka kugira ngo ngere ku cyatumye bafunga itorero. Oya, ibyabaye rimwe kuko urumva 2007 ndumva byarabaye nka kane. Ibyabaye nka kane. Igihe kiza kugera njya ku ishuri marayo imyaka ine ariko ngarutse arongera arampamagara ahamagara mu rugo ababwira ko ngomba kugenda nkamufasha ku kazi kuko deja yari ibanaga mu nzu. Ahamagara mama. Mama nk'umuntu umufata nk'umwana we aranyohereza. Ndagenda ngezeyo biba ngombwa ko nkora akazi nari nagiye gukora ariko arangije arambwira ati mbabarira umfashe. N'ubundi wampishiriye kuva kera ati ndakwinyina ndagusabye nk'uko nanjye ingingo aramendahenda gusa mbanza kubyanga kubyanga ni ukubera iki. Nuko nibazaga ndi umuririmbyi. Nkareba kujya guhagarara imbere y'abantu n'ibyo bintu mvuyemo nkumva bintu isoni n'ipfunwe. Ariko kubwo ikintu cy'ubwoba yambitsemo no kumutinya mbikora atari uko mbishaka ahubwo kubera icyo kintu cy'ubwoba yambitsemo kuva kera. Ahubwo ni uko yambwiraga ko umunsi nabivuze nzaba mu buzima bubi bw'imivumo akaduha n'ingero z'abakozi b'Imana muri Bibiliya bagiye bakora ibyaha wakivuga wakibonye akaba ari wowe ujyaho imivumo. None areba izongera ari kuduhereza areba n'umuryo yambujije kubivuga narangiza nkaceceka nkagira ubwoba. Ariko hagati aho ngaho igihe kiza kugera aransanga arambwira ati Baudouine wampishiye byinshi cyane ati nzaguha umwanya ukomeye mu itorero kugira ngo utazabisohoka bivuga. Angira vice representante wiwe ndamwungiriza kuko nujya no kuri Google ukandikaho Igenimana pasta urahita ubibona. Oya, ntitwigeze dukundana kuko deja icyo kintu cyangizeho igikomere ndamwegera ndamubwira nk'umushumba ndamwira cyabikoze mushumba ibintu wankoreye mporana ipfunwe iteka ryose. Ati kubera iki kuko ahantu niga cyase nize n'abantu nakuranye nabo nkunze kwambara ibintu birebire bigeze ku maguru. Noneho njye nareba uburyo abantu bamfata nkabona ko batekereza ko ndi umukobwa w'umutima ukiri muzima swatereka mbivuge ukiri isugi kuko abantu bakunda kwimbaza n'abasore abenshi nari ndi ko benshi bazaga no kuntereta. Ariko nareba uburyo nangiritse nkumva mfite isoni n'ipfunwe zo kubemera ko dukundana. Ariko icyantera gipfunwe ni icyo kintu cyo kuba narabaye divierge nkavuga ati kwa mbona kwa ntekereza siko azansanga mba muri ubwo buzima igihe kinini cyane cyakoze ndamwegera ndabimubwira. Arangije arambwira ati icyo ntukigireho ikibazo ti nzakigufasha ti nzagushakira umuti tongere ube isugi. Njye yaranyegereye arambugisha ariko amvugisha kugira ngo njye nawe tubimenyaneho ko icyo kintu yakoze nandi ko nacyo cyateje ibintu by'urusako mu rusengero ati ni gute umuyobozi afata umuntu w'umwana abakuru duhari deja harimo abagabo ababyeyi bakuze benshi cyane bakibajijeho kuko anabima anyandika njya gusinya numvaga ntari fiere yabyo kuko deja nari muto. We yarabikoze kuko yari yarambwiye ati umwanya nzawuguhereza ariko uzambane ntuzavuge kiriya kintu. Ngenda ngiye gusinya ko ndi pasta kuko muri hanze ko ndi pasta agena umwana ibingeze babinkorera. Ariko iyo bakoze nk'amanama arampamagara akanyoherezayo ku bijyanye no kubwiriza usibye muri niba turi gusa naho imbere mu iteraniro nko ku cyumweru ntabwo mbikora ariko muri niba turi ndabikora. Ni ukuvuga ngo kugira ngo bafunge itorero hari ikintu cyari cyabaye gikomeye cyane ariko kiba ari njye wandikiye mpuzamatorero ku bw'ibibazo byari biri mu itorero. Akimara kujya i Kigali byari ngombwa ko negera mama kuko mama yajyaga anyicaza akambwira ati Baudouine uracyari isugi. Ariko kubimbaza ni uko nk'umubyeyi yahoranaga amakenga anyibazaho swat ashingiye ku magambo yumva hanze bamuvugaho. None akanyegera akambaza kuko akenshi kuko hari igihe amuhamagaraga amubwira ngo aranshaka amufashe ku mirimo ikaba igihe mama nyengera akambaza ariko kumbaza ni uko yabonaga ntishimye iteka ryose mpora nkonje nigunze ntavuga. Aranyiga ko ase Baudouine uracyari isugi ndamwira ati ndi isugi. Noneho rimwe nza kwicara numva ibintu bizangeraho ingaruka mbi negera mama kugira ngo mfashe no gusenga ndebe swate ko imivumo yambaho. Ndangije ndamubwira ati mama ntabwo ndi isugi Apotre nubwo mufata nk'umukozi w'Imana ariko njye siko mbibona mufata nk'ikirura ni nako nanamubwiye
kuko ibintu ankorera n'uburyo mumufata njyewe ubwanjye gusa byo mbimubwira mubwira ko atazabivuga kuko yambwiye ko umunsi nabisohoye nzagibwaho n'imivumo kuko ari n'igihe kigeze kuba mbonana na pasita agira ngo nabimubwira ari kunyihanisha iryo joro yarambwiye ngo niba wabivuze urarane n'inzoka zikuzenguruke numva mbibyemo ikintu cy'ubwoba bukomeye cyane butangaje noneho reka ngiye ku kintu nyirizina cyatumye bafunga mama deja yagize ikibazo kuko yanararize agira agahinda nanjye mbibonye uburyo bigenze ndababara ikintu cyatumye arira mama yatureze turi abakobwa gusa aravunika yaciye mu bintu byinshi cyane wenda ntajya kudetaya ngo mvuge ubwo mubwiye icyo kintu yarababaye agira igikomere cyinshi ku mutima we ari nacyo cyatumye igihe Apotre yateguraga ubukwe ngombwa ko bashyira kuri invitation nk'umuntu wari arababwiye ko Imana yamubwiye ko bazamubera ababyeyi mfite mama we ariko papa we yarapfuye kuko yisangaga mu rugo cyane kandi yisanzuye byabaye ngombwa ko mbese bamufata nk'umwana mu rugo ariko mama atazi icyo kintu ko kibaho niko ari umuryango noneho mama bibonye n'ibikomere byinshi yari afite n'ibintu yakoze arangije aramuhamagara ngo ati ndagusabye mbabarira dukure kuri invitation urumva yari igifite agahinda k'ibyo bintu byabaye Apotre nawe asa nkaho bateranye amagambo cyane banavuganye na nabi zari zarasohotse kuko mama yaramubwiye ati nibyo izambere warazitanze ariko ndagusabye izisigaye zireke ukujye gukoresha izindi noneho ibi bibazo birebire ahita aza ahamagara kuko yamutumyeho na pasta message yo ndayifite yamwandikiye ari kumubwira ati jyayo ujye kumurambwira ati nadukure kuri invitation ziwe pasta biramucanga yibaza impamvu icyo kintu kibayeho biramuyobera ariko aba mu rujijo rw'icyo kintu pasteur mu itorero ryacu kuko yabajije umusore ati se ko mu rugo rwo kwa diakoni bakuntumyeho tibimeze ute ko mbona ari ibintu bisa nk'aho birimo amatiku nawe ntiyamuha igisubizo tumuheza mu rujijo ko nguko ariko ntiyamenya igitumye bamubwiye bamutuma kugira ngo ajye kubakora kuri invitation ariko nyirizina ni icyo ngicyo cyo kuba yarakoze ibyo bintu byo kunyonona nkiri muto mama agira igikomere yumva arababaye cyane ko deje icyizere yari atangiye kukimukura ariko ntiyabimubwira abadiyakoni mama ni umudiyakoni papa akaba umudiyakoni mukuru fata nk'ababyeyi be kuko kugira ngo itorero ribeho papa yabigizemo uruhare kuko ni nawe watanze ikibanza arakiba ariko hagati kugeza ubu ngubu amakuru ahari nuko we yegereye mama amubwira ko Imana ibabwiye ko batanga ikibanza cyo kubakamo itorero bigaragara ko hari n'undi muntu aratwegera atubwira ati njye barantumye yaranyegera arantuma uninze mbibahanurire ko ikibanza mu gitango ni Imana ibivuze arabyanga deje uwo mugabo yavuye mu itorero kubera icyo kintu bamutumye arangije abicisha ku mwana muto w'ubu ngubu ndumva ari mu wa gatanu primaire wa gatanu niba atari mu wa kane ni muto cyane araza abwira mu rugo ko Imana ivuze ngo mutange kiriya kibanza ubwo kubagera abayobozi mu itorero ni ibikorwa bagiye bakora arangije abashinga imirimo narindi ko twatangiranye itorero ubwo rero izo invitation zikimara bikimara kugenda uko nk'uko ku kavuyo byabaye ngombwa ko amanuka i Kigali yaraje asanga amateraniro turayasoje yinjira mu rusengero akimara kwinjira mu rusengero ntiyigeze asuhuza abakristu nk'umushumba wari umaze igihe kinini atabonana nabo ahubwo yinjiye n'ubundi ubona ko asa n'uje guhangana ajya imbere ati afata mikorofone aravuga ati ikintu kinzanye ni umuryango wo kwa diakoni barampemukiye barambabaza ati nabashyize kuri invitation barabyanga kandi Imana yabampaye nk'ababyeyi ariko ikintu gishobora gutuma wenda baragize ikibazo we yahise abikeka ati wabona hari ibintu umukobwa wabo yababwiye ahita avugira imbere y'iteraniro ko njye ndi kugenda ndi kwica ubukwe n'umuryango wo mu rugo ngo turi kuzana abakozi b'Imana mu rugo bagasenga ngo tukica ubukwe bwe byinshi cyane aravuga ati nubwo mwabwica mukaburwanya ngo ipusi n'injangwe zizabutaha avuga amagambo menshi cyane yo kunsesereza no kuntuka ubwo nari nicaye mu ntebe cyakoze kubera amagambo menshi yavuze mpita nkurura ibintu yakoze kera nkiri mutoya ndangije numva ngize ikibazo cyane kuko nahise namaguruka nari meze nk'umuntu ugiye kugwa hasi gusa numva ngize imbaraga ndahaguruka nsa n'ugiye kumusanga imbere aba protokole baramfata baranterura baransohora banjyana hanze ndicara ndatuza
maze gutuza bantegera moto ndataha. Ubwo icyo ngicyo kirambabaza, nari ndi ko no mu itorero cyazamuye umwuka mubi, kuko abakristo benshi baravuze ati nk'umuntu w'umushumba iki kintu ntabwo ari cyo kuvugira imbere y'iteraniro. Edaire umuryango kwa diakoni bamugiriye neza bamuha ubuturo bwo kubakamo, yarakwiye no kubegera akabasanga kugira ngo abizane mu iteraniro. Uko ibintu akoze natwe ubwacu aradusenye, kandi none n'umuntu utaragiye mu ishuri ntiyakora kiriya kintu. Ntiwitinya urugamba, kuko nukuvuga ngo ni igihe twize ku bihe, ni igihe cyawe cyaje cyakire, kuko ibihe bigenda bisimburana. Ari cyo umunezero cyo kuri cyo kuba cyakire, kandi wumve ko ukomeye, ujye uza guterana wumve ko ari nta kibazo. Icyo cyakoze ndacyakira, nkajya njya guterana mfite isoni n'ipfunwe kubw'icyo kintu cyabereye mu iteraniro. Icyansembuye sasa gituma nandikira mpuzamatorero ku cyumweru cyashize. Nagiye kubona mbona nzaniye urwandiko rw'ubutumire, utumize inama. Ndibase ni gute umuntu dufatanyije umurimo njye nawe n'abandi antumira mu nama, kandi twakagombye kubiganiraho tukanabivugana. EDL na komite nayo ihari, aranyandikira avuga ati ngo hari inama yihutirwa ku cyicaro gikuru cya Shama. Iyo nama ngo tukaziga ku buryo twahuza amategeko mashya ya sitati igikurikiyeho, tugashyira abandi bayobozi bashya, kandi komite dufite iruzuye. Igikurikiyeho ngo bakiga ku myitwarire yanjye, nibaza iyo myitwarire yanjye birancanga. Noneho bincanze mpamagara pasi n'amasika, ariho tubana igihe kinini cyane. Iyo myitwarire yanjye waba uyizi, ukaba waramuhamagaye ukamumenyesha ko wenda ku itorero nshobora kuba narakunaniye. Arambwira cyo ukoze sinamenya hagati aha ngaha ibijya mbere. Noneho ndebye ku myitwarire yanjye mpita nkurura uburyo twagiye gufungura muri biro, ko biro ndayikoresha na mama nawe, kuko turimo kubaka ntiturabona biro zihagije. Nsanga silendere yayihinduye, imfunguzo barazitwara basohora ibintu byacu birimo. Ubwo bishatse kuvuga ngo na biro ntashaka ko tuyibamo. Ubwo yafashe agahindura silendere ntaduhe urufunguzo, kandi natwe tugomba kurubika, tukajya gufungura tugasanga bayihinduye ntitwabimenya. Icyadutangaje cyatumye mbona ko harimo n'amakimbirane n'amatiku twe tutazi, nuko basohoye ibintu byacu byari birimo babibitsa umusore ubaho ngaho ku rusengero. Ntibazaho kirancanga. Noneho nkuruye kuri kiriya kintu cyo kwiga ku myitwarire yanjye, mbona n'ibindi bintu bisa naho birimo amatiku. Noneho ndebye indi ngingo yo kwiga ngo yo gushyiramo abandi bayobozi, kandi nsanga abayobozi ntitubazi. Noneho ndeba n'uburyo situasiyo iri ku rusengero, mpita mbona ko ashaka ko umudamu we ariwe unsimbura. Njye niko nahise nambibona, kuko biragaragara mu rwandiko, sinzi birangwa ko nandubahereza mukarusoma mukarurebaho. Ubwo icyo kintu cyatumye nandikira mpuzamatorero, ndamwandikira Bishop Masasu kugera kubw'akarengane, guhuruza ko nanditse ko impamvu ari uguhuruza kubw'akarengane nakorewe. Arabisoma, maze kubisoma nawe biramurenga. Bimurenze ubwo yahitaga yandika urupapuro ruhagarika inama yari yatumije, arabimumenyesha ko namenyesheje abantu benshi cyane, mpuzamatorero, menyesha ku karere, polisi n'inzego nyinshi cyane zitandukanye. Ubwo maze kubamenyesha byabaye ngombwa ko urwo rupapuro Bishop yampaye nawe barumuhereza, ko deja bararumuhaye. Bakimara kurumuha yabirenzeho, kuko rwari rwo guhagarika inama yari yateguye ku wa gatandatu. Biba ngombwa ko inama sasa arahindukira ayikora rwihishwa, ntabizi na papa atabizi ko tubana muri komite ya Shama. Barampamagara, cyakoze yashyize umuntu ku muryango kugira ngo atagira umuntu winjira batamenya ko barimo. Murumuna wanjye arampamagara aragiye kurepeta, asanga barimo bari gukora inama, kuko umuntu uri ku muryango deja yari yanze ko yinjira. Akimara gusanga bari mu nama ahita ampamagara Bishop, ntambwira se ko twasubitse inama ku karere hose bagasinya ko inama isubitswe ku bw'ibibazo biri mu itorero, ko bari bamusabye ko agomba kuzakoresha inama ari uko yakemuye ibibazo afitanye n'umuryango wanjye. Nanjye ndimo. Ubwo yahitaga ambwira ati genda ufate abayobozi bo mu mudugudu, ugende ujyane nabo, utware n'ingufuri, ugende mujye kuhafunga. Noneho ikibazo cyanyu kizakurikiranwa hafunzwe.
ubwo ndagenda cyakoze ko bwamahirwe n'icyo nanashimira Imana nuko nasanze barimo. Sanze barimo ndafungura. Ndamubwira ati komeze inama ntugire ikibazo. Niko namuvugesheje tukomeze inama ntugire ikibazo. Ubwo abayobozi twari kumwe gusa byabaye nk'aho bashaka no kugira ngo duterane amagambo kuko umwe mu bari barimo n'amahise asohoka ashaka kugira ngo duse n'abahangana. Ndamubwira toya tubana muri komite ko deja no mudamu we yari ahari kandi ntitubana muri komite. Nibaza ikintu cyatumye amukura i Kigali barazana bazana mu nama yacu tutabana nacyo kiranyuma. Ariko deja nk'umuntu mukuru nahise mbibona ko ashaka ko uwo mwanya nari mfite ari we uwujyaho. Abayobozi bakimara gusanga inama irimo bababonye igihamya kuko iyo tubibwirwa n'umuntu nkajyana nabo batarimo urumva byari kugorana kubafunga batababonye. Ko babasanzemo byabaye ngombwa ko bahita basohoka kuko habayeho no gusuzugura abayobozi. Umwe yashatse kugira ngo yegere uwo mushumba muganirize ahita ajya mu modoka aratsa baragenda. Ubwo dusigara ku rusengero abari barimo ahita abaha itegeko ryo gufunga barikingirana. Barakomanga ntibafungura. Ubuyobozi bwose burateranira sasa na Gitifu araza arahagera n'abadaso benshi cyane barakomanga banga gufungura. Barangije baramuhamagara ati please bwira abantu usize mu rusengero bafungure. Arabyanga. Barongera ati bwira abantu bari mu rusengero bafungure. Aramusubiza ati ngiye kugaruka nza aho ngaho ndabaha uburenganzira bwo gufungura. Turamutegereza turamubura. Arongera arahamagara ati mbwirira abantu bari mu rusengero bafungure cyase niba nabyo utabishaka birakurura ibindi bintu wenda utari witeguye cyase utari witeze. Cyakoze niba aragize ikintu cy'ubwo barabahamagara barafungura. Bamaze gufungura arinjira. Hari harimo abantu barindwi biba ngombwa ko abazi impamvu batumaga badafungura cyakoze baramusubije ati impamvu tutafunguraga ni uko twatewe duterwa tutiteguye ntituzi ngo ibijya mbere ni ibiki. Barangije barababwira ati ntacyo uko muri mu rusengero mwese nimusohoke dufunge kuko hari ibibazo biri aha ngaha muzatangira gusenga ariko byatangiye gukemuka. Cyakoze bambaza abantu basanzwe baba ku rusengero ko muri abo bantu barindwi yari harimo babiri basanzwe bahaba mvuga amazina yabo bo barasigara abandi barabasezerera barataha. Ubwo kuva icyo gihe bahise bahafunga. Deja yari harimo umudamu wiwe kuko ntitubana muri komite kuko ndumva agiye kurangiza deux semaines ashyingiwe byabaye nyuma y'ubukwe. Oya ntibyigeze bibaho kuko deja ya ntumaga kenshi mu minsi yanjye iyo kudasama yegereje itari yagera. Ni ukuvuga ko yabitagitingaga? Iwe yarabitagitingaga ariko njye simbimenye kuko hari n'igihe yampamagara akambaza ati se tubimeze ute ubona imihango ryari ashaka kugira ngo ajye atwigisha ngo mu bijyanye no kubara n'ibiki byinshi cyane nk'urubyiruko dukure tuzi no kubibara. Ubwo kubimbaza yashaka kugira ngo menye iminsi yanjye noneho wajya yijera njye ntabizi. Oya ofet mama sinabimubwiye 2018 wakimara kujya i Kigali nibwo nabibwiye mama. Nari ndi ko nawe yambwiye ati sebo kuki ibi bintu utabivuze mbere ngo tubijyane no mu buyobozi basi babe bagira n'igihano bamuha. Ndamubwira ati uzi impamvu ntabikubwiye. Icya mbere yambitsemo ubwoba. Icya kabiri ambwira ko umunsi nabivuze nzaba mu buzima bw'imivumo kandi nawe uramuzi akunze kuvoma cyane nicyo kintu akunze gukoresha mu itorero. Icya gatatu akambwira ko umunsi nabisohoye nkabishyira hanze ngo nzagenda ararana n'inzoga. Ikindi arambwira ati hari n'igihe ko deja ashobora kuba yaratekereza ati umwana w'umukobwa udakunze kuvuga hari igihe bazamwegera bakamubaza ikintu kidatuma avuga akakivuga. Arambwira ati hari igihe abantu zibazaza akakubwira ati hane icya cyo gusambana tuwasambanye na runaka kuswate tubona rimwe na rimwe wagiyeyo abinteguza. Mbere arambwira ati niba bikubwira uzavuge ko bitigeze bibaho. Kuva icyo kintu cyo kumbikamo ubwo n'ibyo bintu yahoraga mbwira ndi ko hari abantu bamwe na bamwe twabonaga mu rusengero yaturiyeho imivumo myinshi cyane kandi kakaye mibi noneho nkumva ngingiza ubwoba cyane. Narindi kuko nibwo nari mva mu bakatoliki icyo gihe cya mfite imyaka 16 ntamenyereye ibyabarokore ngo bigende ute.
ubwo ronkakura nanye nzi ko nzaba mu buzima bw'imivumo byinshi cyane bitandukanye. Fete zo zirahari ku bwanjye, njye numvaga ari nazo nifuzaga message cyangwa n'ama audio uburyo twavugana kuri telefone, kuko numvaga ari byo byamfasha byo mbibonye, kuko byamfasha kujya kumurega bikananyorohera. Oya sinigeze mbibika kuko azi ko mu mibereho yanjye nkunze kwandarika. Urugero swate nk'amatelefoni nkunze gushyiraho mbonye, yajyaga ambwira ati ujye unyohereza mesaje uhita uyihanagura, tuvugane uhita ukuramo apeli. Cyakoze mu gihe cyashize njye nagiye kuri MTN kugira ngo ndebe ko wenda bampa ayo makuru cyangwa se ko baba bayatanga, barambwira ati ntibikunda gusa bikunda babiha ngo prokirere, niko bansubije. Ubwo binsaba ko buriya nimbishaka nzajya gutanga ikirego. Hari nacyo wenda abantu bashobora kwibaza akaba bataba abantu bari inshuti, akaba ari nayo mpamvu wenda ashobora kuba akoze ibi bintu bigateza akava muri ubwo buryo, kuko n'ubu ngubu ushobora kujya kubaza abantu ku rusengero akakubwira ngo nari inshuti nawe kubera ayo mazina. Oya, kuko baribaza ngo budwe buduyine ngo bari inshuti, icyo ntikigeze kibaho. Ahubwo kugira ngo ampe ayo mazina, ubundi nakuze kuva primaire mfite izina rimwe, kuko twamenya ngiye mu wa mbere secondaire nayo twagahagena Imana cyangwa se bakunda kunyita Nigena, ariko mu rugo bakanyita Jeto. Arangije barahagera biba ngombwa ko nk'umuntu wari ushatse ko tumubera ngo mushiki we n'imiki byinshi cyane, arangije aravuga ati reka witwe Bodwe nafate femine yanjye. Ubwo ndifata muri ubwo buryo ko ni nayo mazina ari ku byangombwa byanjye, na segondere niyo mazina niganye. None abakristu bo barabibona basaba abantu mbutuyine babyibazaho, none batangira gukeka ko aba bantu bashobora kuba ari inshuti zitu ko ari yari umusore nanjye ndi umukobwa. Ariko icyo kintu cyo ntikigeze kibaho, kuko n'ubwo ushobora no kujya kubaza amakuru ku rusengero akakubwira ko twari inshuti, ariko njye nari nzi uburyo tubanyemo. Kuvuga ngo hazazaho itorero, cyakoze ikintu numva njyewe wenda mfiteho umugambi wanjye mu mutima wanjye, nuko nshaka kugira ngo dukore icyerekezo cyiza cy'itorero. Kuko natekereje ndebye nakora, kuko hari n'amajwi mfite navuganya n'abantu benshi cyane, aho bino bintu bibereye bari barakorewe akarengane gatandukanye, bakahamagara ambwira ati tukuri inyuma rwose, kuko uriya muntu yakoze ibintu byinshi cyane bitandukanye bibi abakobwa yagiye yangiriza bakiri bato, abantu yagiye ahohotera ngo abandi ngo akabarya imitungo benshi cyane, bagiye bamumagana agiye mbafata amajwi. Ubwo ngubwo ndarira ndabatuye umuntu ntakwiriye kuyobora itorero ririmo abagore n'abakobwa, kuko nkurikije imyitwarire ye n'ingeso afite n'ubundi ntagiye kuyireka. Ndahire ndabona ati ikintu ngomba gukora, ngomba gukoresha ibishoboka byose. Hari uburyo basi baba banamuduhungije, nubwo yagenda cyangwa akareba niyajya cyangwa bakanamufunga swate, noneho tugakora icyerekezo kizima cy'itorero kugira ngo tubashe kuba twariteza imbere. Urumva itorero niho dukura ibiryo by'ubugingo, urumva niho ubugingo bwononekaye, ntawe tuba turi kujyana abantu ifatika. Kandi noneho abakristu bo batazi ko twamufata nk'umwana mu rugo, muze yumvaga ataseba hari ikintu afite. Narindi ko yagiye gufata amadeni ya banki, n'ubu ngubu yari yarangiza kuyishyura, akora yishyura amadeni yagiye afata kugira ngo baba ku rusengero. Na mama nawe ubwe hari umutungo umubyeyi yamuraze, byabaye ngombwa mu buryo bwo gushyigikira umurimo w'Imana arawutanga kugira ngo umurimo w'Imana ujye mbere, ariko byose babikora kugira ngo bahishe ubwambure bwe, bityo itorero ribe ryanatera imbere. Ndumva abantu yaragurishije ni pariseri bari baramuhaye umubyeyi, mu mafaranga yarayamuhaye arayamushyikiriza. Ubwo niba yarakoreshaga ibiki simbizi, ubwo wenda swati yafatagamo akayajyana ku murimo, wenda ndakayakoresha gahunda ze, narindi ko yabaga biziranyeho n'ababyeyi gusa. Kuko n'iryo deni rya banki muzararyishyura, usibye ko nta mukristo ubizi, ariko barabizi babiziranyeho ko yamufatiye amadeni. Iri rirahari, ndumva twararifunguye tariki 18 z'ukwa gatanu, nibwo twarifunguye ku mugaragaro, ariko bari bamaze iminsi baterana itari myinshi cyane nk'amezi nk'atandatu simbize niba ntibeshye, kuko ryo ntiriramara igihe, ntiriramara umwaka. Twarifunguye mu kwa gatanu ejo bundi mbere y'uko yimariya, ubwo yari yimutse ku mpamvu ze ku giti cye.
n'umushomba abana n'umuntu atazaba muri Kigali adasenga bivuga ko ashaka abantu batangiza umurimo basengera mu rugo ahantu batandukanye bivuga ko bajya gushaka sare bakoreramo umurimo ubwo twarifunguye ku mugaragaro tariki 18 z'ukwa gatanu ejo bundi sinzi kugeza ubu ngubu sinzi niba nakunda ko twicarana kuko akurikije ibintu yakoze uko biri kose nawe ubwe ndakeka ko atanatuje n'umutima we kuko tunahuye sinzi ko twamenye umwe yaciye nzira kuko icyo cyungena narakifuje ntumumuntu ndamubwira ati uzagenda umundebere ubwirengera azage twicarane tuganire ariko atari yagikora Bishop Masasu we yaramuhamagara amubwisha ati genda usange Baudouin usanye n'uriya muryango ubasaba imbabazi uce bugufi wongere wihuze nabo Bishop arambwira ngo babimusabye yabyanze ubwo rero sinzi nakwemera ko duhura ariko anyemereye tugahura njye namuganiriza ko twaganira byinshi cyane kandi byamwubaka nanjye bikanyubaka bikubaka itorero ry'Imana kugira ngo swate urumva ni abagabo babaga bakuze harimo n'ababyeyi barebyewe na kubera abana b'abakobwa bakabona batazakorana nabo umurimo no kubibana swate kumva ko kuko harimo umumama umwe yafashe abana babiri arabajyana ku ruhande ajya kubihanisha tekuze barihana bava ko batazasubira icyo kintu akimenye atangira kumurwanya cyane uwo mama n'ubu ngo barariwe n'abishaka umukuru we yaguhereza akakubwira ikintu cyamukuye mu itorero ko ari icyo ngicyo cyo guhutira abana b'abakobwa ndetse hari n'undi mugabo nawe yabikubwira kuko ni byinshi cyane we yarambwiye ati twe hari n'ibyo tuzi mwe mutazi twatinyaga kubabwira ko mukiri batoye agira ikintu cy'igitinyiro cyane nawe ubwe arakubwira ati nanjye ubwanjye ndireba nkitinya arabivuga nanjye ubwanjye ndireba nkitinya kuko nta muntu bajya barebana ngo barebane bamare nk'iminota ibiri bakiri kurebana gutya bahuje amaso arakureba nawe akagutinya nta muntu wapfa guhuza amaso ngo barebane niyo murebanye ububona umwe yarebye ku ruhande icyo kintu cy'ubwoba sasa yabitse mu bantu kuva kera ni ukuvuga ngo abantu benshi cyane baramutinya gusa byo turamutinya kumutinya kuko gutinya umuntu no kumwubaha biratandukanye ariko uko bimeze we baramutinya ariko ntibamwubaha ariko umuntu ugutinya n'ubundi abana kubaha kimwe navuga wenda mu buryo busa n'uburambuye butarambanyije cyane bisanzwe bibaho kuko kuba iki kintu cyagaragaye si uko ari iwacu gusa biri biri ahantu henshi cyane kandi ugasanga abana b'abakobwa bakorerwa ibyo bintu ndetse n'abakobwa gusa n'ababyeyi arabikora akabihisha akabibana mu mutima we sirtu no gutinya kuvuga ati ndajya gusohora mvuge ko naryamanye na pasiteri iyo nkuru ndabangosheje abantu benshi cyane none akabana icyo gikomere mu mutima akumva ntiyagisohora gusa byo bituma nawe adasenga ngo afashwe cyase ngo yumva ko ari gusenga ubu ikintu nabwira abana b'abakobwa ni ukugira ngo babe maso kandi none bamenye n'ubwenge kugira ngo babashe kuba barwanya ibyo bintu bibera mu matorero niba koko umushumba yakwegera akakujyana muri ubwo buryo gusa ntakubwira ko muryama ahubwo atangira kwiyegereza nkakora swati ujye nko kumusuza nko muri biro ugasanga aragukomerera cyane kibaze nawe ubwawe ugahita utekereza ko iyo ndamutso irimo n'ibindi bintu ubwo bibaye rimwe kabiri gatatu kane nawe ntugire icyo uvuga ngo namubwire narindi kutatinyuka no kumubwira ati pasi iyo nakoze rwose wumva ufite isoni kuko mu muco wacu dukunze kugira isoni no guceceka ariko twese siko dukunze guceceka hari abari shapu bahita bavugira nabagira inama kugira ngo ibyo bintu bajye babasha kubirwanya kandi noneho abashe no kuba intwari abe yamubwira ko ibyo bintu atari byiza nk'umuntu uyoboye intama y'idayeri umpa ubutumwa unyobora inzira y'ijambo ry'Imana kandi noneho ndeberaho icyerekezo cyiza cyo kugira ngo mbe nakizwe icyo ngicyo nkanabibwira abana bakuba kugira ngo n'uwo byabayeho ajya amwegera amubwire cyangwa nubwo ataramubwira akegera nk'umubyeyi mu itorero kuko haba harimo ababyeyi babasha kwegera nk'umushumba bakamugira inama
bakaba bikora bakagikumira bitaragera ngo asayishe yonona abantu benshi cyane.